Gusa uyu mwana wabaye gute sha? Ndi mu guhoba, uzi iyo nayikuye woka, uzi iyo nayikuye? Ca hano sarira aba bana bari mu igiti cyabo kikiri yoka. Mbere hano abana bananiranye narabyaye, none nzibonera. No si umwana iri itu arakagumuma yoka umwana usare umwana umuntu kara no nakumira na appétit irashize. Si umwana ndanesha nti. Papa, sinzasubira. We nawe ntuzosubira sha, ntuzosubira, nzokubaga akanwa kurumva ngiyo njye woka. Abana umuntu utazaba agitoye ico atoye ngo karahuba. Umvishe umuntu wakomagara ku muryango, ndebe ko atari wa mugabo, ndebe ko atari wa ayiwewe niwe sha. Naza kurumva uhita umubwira ngo nagiye ku kazi, nagiye gushaka ifaranga. Kurumva umubwire ko numubwira ko mpari ndakuzinanga. Seka, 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 nimba wumva ushaka guseka yo. Seka, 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 nimba wumva ushaka guseka yo. Saba igihe yaraje. Amafaranga yanjye uriya mugabo amfitiye uyu munsi natayanga je nanjye twerewana nayamba nabangurira umugore agatenge, tubanze tujine, tubanze tujine, ibitangaza biraba. Purchase your tracks today. Ese wa mugabo reka urusaku rwinshi. Je mfite urusaku, mfite urusaku. Uzi icyanzanye ahangaha? Isarahari. Yambwiye ngo yagiye ku kazi gushaka amafaranga. Niko yakubwiye? Wamusize impuzu? Yagiye ku kazi gushaka amafaranga. Muri abanyamanyanga wowe naso. Tuge cana cana tuze kureba cana basoni. Bisaba, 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 bisaba. Wowe naso, wowe naso mufite amanyanga muri iyi nzu. Wakigabo ko ushaka umurinzi. Je ndi ikigabo? Wowe naso musigaye murya imyumbati, musigaye murya imyumbati, mufite amabye. Nuko ndakubwiye wowe naso jondire jondire funga mbafu. Wowe naso yarasaza ageza iyi nzira iracakomeye yoyo irangi ko ndabona ari kunkomoka. Ndebe natsitara ndebe ese noneho uyu si mahoro uryamye aha? Ariko abantu bagira ibintu zukangara ese bya bintu ukeneye by'ibiswasi. Wicara, baza wicara aha ngaha. Ugeze hakuza nkwe ufitiye amadeni n'impamvu ya Mungu, urasohoka muri iyi nzu. Ndakubwiye ngo urasohoka muri iyi nzu. Nariko nsenga. Wari kusenga? Agahungu kawe ko kambwiye, agahungu gafite uduhanga gutya, ko kambwiye ngo nduhari, ngo wagiye ku kazi gushaka amafaranga. No. Ayo mafaranga yazana. No, nariko nsenga. Nawe usigaye urya n'imyumbati, usigaye urya n'imizigo. Turakorogana. Ejo kuko uramfata umfitiye No, umwenda ntiwitwaze ngo waje kundisha inzu, turakorogana. Utwumbati twaje mvuye gukopesha kwa nani? Yo, ndakubwiye, abakene mugira umururumba, abakene mugira umururumba. Ubu ndimo umwenda w'400,000, ariko ntoya kumbati warunyishe mbesha agashagura ava muri iyi nzu. Nande na No, reka nakubwiye. Ntiworo. Nakubwire we. Simvuga iby'amafaranga ngo worohe pantora kumbati ukaja kumbana. No. Ah. Si yashize. Isi yashize. Ntabara nyabona, sindabona y'amakuta. Sindabona y'amakuta. Kugutabara nari kugutabara iyo twasangiye kuruta iyi nzara ntiyaje kunyicara yari. Yari y'umwana, yari y'umwana ugacwa. Ko mbasanze ibiyiko bibiri, umwana agira afite utwunwa tubiri. Umusore uku nariko senga namifata, nariko ndya namifata. Nama mfatwa nama nari nariko senga ndebe ko mbona amakuta. Naho nongeye kugusohora mu nzu. Akumva ati ntoya, urakantiyesheje, ngatakaye hasi. Babarira so. Akumva ati ntoye kugira ngo ntore ngarure umwuka, kuko ndaja guherera mu nzu. Babarira so, babarira nyabo. Oya, ni ukuri kw'Imana. Rero urasohokera mu nzu, murabona urasohokera mu nzu ibintu. Ese ko wabayeho kure ngaho ga ngiyi ngaho tora umutima. Nje urasohokera mu Oya, yewa, sinarakwemerera ka ese niko ndapfa kwivugisha nawe ukamuje nabwo. Ese ubwo ugiye kunicira mu waje, nje wari utoye udushimbo tungahe ngo ndebe ko mu kanwa hahumura neza? Ubu ubonye ko ari inshukeye. Ni natwe umwana niko sha. Tora data we, tora wigendere uje kubyara hirya, ko ndabona ko uyu mugabo yashongose cyane. Uba akumva ati ntoya, urakantesheje. Niko. Akumva ati ntoya, None umwana urakantesheje. yirirwa atyo, umwana yirirwa atyo. Ushatse kunyica. Umwana yirirwa atyo. Ushatse kunyica. Sinakwishe nabwo ko mukoza ntarayabona utuye utungo tw'umwana. Ni ukuri kw'Imana, simva muri iyi nzu. Tuyigumane mu cya kibazo. Singumanamo nawe. None biragenda gute? Muje kuba mu ibarabara, muje kuba mu ibarabara, nimba mwabonye kwikunda ari byo. Sinari turi imfura we, sinari turi imfura we. Ubufura naburambitse. Eh? Ubufura naburambitse twese None tubagahe. Zibageho, ngambwira zibageho. None ngire gute? Kurambwira ngo ngire gute? Ngafate mu kitu zibageho. Oya. None Oya. ndashimye. Oya, ico ndikizambago yo kubaga umutindi, umuntu utagira umutima, ko ndaje gutora ku mbati n'udushimo ndebe ko mu kanwa amenyo agira. Uramfashe ushaburiye iriya, ariko ko ndagira ku mafaranga ukoroha ukamuba neza neza. Singuri umwana w'ibihanga ntahayanga twari inzara ntinyicemo. Nyagasago nazanye ntaje kundira mu nzu. Nyagasago nazanye ntaje kundira mu nzu, mwana mawuno. Karame muvyeyi. Oya, winyita sindi umuvyeyi wawe. Ntiwokwemera ko umuvyeyi yicwa n'inzara. Jewe ndi umuvyeyi wawe, ngiye kuguhamagara igipolisi. Kubonaga none. Mbeshera agashawugwa, nje ngiye kuguhamagara igipolisi. Ndore wibagiwe. Ndacu uko ugira kose, nje ngiye kuguhamagara igipolisi. Reka se tuvugane. Oya, Reka tuvugane. Simvugana nawe. Tuvugane. Simvugana nawe. Utitoye utwo.